Shalom nshuti bakunzi ba Hosiana TV twongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Turizera yuko mumeze neza. Nkuko rero mumajije kugenda mubimenyera, murabizi ko mu buzima turakeneranye, we all need each other. Ndagukeneye nawe urankeneye. Kuri uyu munsi rero ntabwo naje njyenyine nkuko mubibona kuri kamera zacu. Turi kumwe n'abatumirwa twabatumiriye kuri uyu munsi kugira ngo tugire ibintu bimwe na bimwe tugenda tuganiraho tubabazaho. Mbere ya byose rero reka mbanze mbakire mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, mpere iburyo bwanjye atangire dusuhuze ndetse anabibwire, hanyuma tuze gukomereza n'ibumoso bwanjye. Karibu. Ya murakoze cyane, ndabasuhuje abakurikiranye Hosiana TV channel online. Amazina yanjye nitwa Niyonshuti Jean, niyo mazina yanjye, kandi murakoze cyane kutwakira muri studio zanyu. Urakoze cyane Niyonshuti Jean. Reka dukomereze ku mutumirwa wundi uri ibumoso bwacu. Murakoze abakurikirana Hosiana TV, nanjye nitwa Theo Kwitonda. Nkaba nishimye kubana namwe muri aka kanya. Murakoze cyane. Murakoze cyane kuba mwemeye kwitabira ubutumire bwacu. Mbere rero yuko dutangira ikiganiro twifuje kuganiraho kuri uyu munsi, reka munyemerere kuko ari ikiganiro cy'iyobokamana, kandi Hosiana akaba ari channel y'iyobokamana dukoreraho ivugabutumwa mu buryo bugiye butandukanye. Dutangira ibiganiro byacu dutangije isengesho. Reka rero dusabe mwene data hano kugira ngo senge Imana, noneho dutangire ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ya murakoze, nagira ngo twifate neza dusenge Imana. Nyagasani Mwami Yesu ushobora byose, mwana w'Imana, gitari cy'amahanga, mugabo w'ingabo, ndagushimiye ndaguhimbaje muri aka kanya uduhaye. Kandi Nyagasani Mwami Yesu, ndagushimiye kuba wabashishije Hosiana TV ikabasha kudutumira mu kiganiro kuri uyu munsi. Ndagira ngo utuyobore Nyagasani Mwami Yesu, ndagira ngo uyobore intambwe zacu, kandi uyobore intambwe zacu mu bitekerezo, gitare cy'amahanga. Muri uyu mwanya rero turi imbere yawe, turinde umudayimoni uwo ari we wese waturogoya. Ndagusabye Nyagasani Mwami Yesu ngo ubashishe muri byose, gitare cy'amahanga, udutize imbaraga zawe Nyagasani Mwami Yesu. Nyagasani Mwami Yesu, ukomeze kutuba hafi, tugoteshe abamarayika bawe, gitare cy'amahanga, abadayimoni n'imyuka mibi turabatokeshe, turabamuganye tukashitani mu izina ryawe Yesu. Nyagasani Mwami Yesu, tuyobore muri gahunda zose, icyubahiro n'ikuzo n'ishimwe. Amen. Amen. Urakoze cyane. Reka tubashimire. Hanyuma kuri topic yacu y'uyu munsi, mu gihe abatumirwa bacu murimo mwitegura, reka mbanze nshimire by'umwihariko abakurikirana Hosiana TV. Mbashimire uburyo mudahwema kutwereka ko muri kumwe natwe, muri comment ndetse munakora subscribe. Tugenda tubibona kuri statistique za Hosiana TV, uburyo abantu bari muri Amerika, muri Australia, Canada ndetse no mu Bufaransa, abantu bari muri Afrika, cyane cyane abantu bari mu Rwanda, Mozambique, South Africa, Uganda, muradukurikira ndetse ni Burundi. Tubahaye ikaze nanone mu kiganiro cy'uyu munsi. Hanyuma tike, weekend yagenze gute? Weekend ibintu byari byiza, ibintu byari uburyohe, twarishimye ariko twaranasenze. Oya biragaragara, umuntu akurebye arabona ko wasenze kabisa. Weekend Imana yagushoboje kugenda neza. Nibyo kabisa, gusenga nibyo bya mbere, cyane cyane nkanjye uriya mvuka mu muryango usenga cyane. Mvuka mu muryango w'abantu bemera Imana na Yesu Kristo. Hanyuma iruhande rwanjye John, weekend yagenze gute? Turi nibwo tugitangira icyumweru, tuvuye muri weekend. Reka mbere yuko twinjira mu kiganiro tubanze turebe uko weekend yagenze. Ya ku ruhande rwanjye weekend yagenze neza. Nari ndi mu kazi, ariko ku munsi wo ku cyumweru nabashije kubona umwanya wo kujya guhimbaza Imana. Nabashije umwanya wo kujya mu materaniro, nabashije gusenga. Urebye muri make weekend yanjye yagenze neza, irangira amahoro.
mbifashijwemo n'Uwiteka n'Umwuka Wera. Amen. Imana himbazwa cyane. Ndagira ngo wenda tuzamureho amajwi yacu gatoya kugira ngo abakunzi ba Hoziyana badukurikiye babashe kumva neza message tubafitiye kuri uyu munsi. Hanyuma topic rero twabatumiriye iragira iti kubera icyo usanga urubyiruko rwinshi muri iyi minsi rudakunze kujya mu materaniro cyangwa se aho benshi dukunze kwita ngo ni mu nzu y'Imana, nubwo ahantu hose haba mu nzu y'Imana ariko hari ahagenwe nk'insengero ho guteranira abantu bahurira ku munsi wo ku cyumweru cyangwa se mu yindi minsi, insengero ziba zateguye kugira ngo abantu babashe guhura baramye Imana, bahimbaza Imana, bumve n'ijambo ry'Imana. Kubera icyo urubyiruko rutitabira cyane kujya mu nsengero, ahubwo ugasanga bitabira kujya mu tubyiniro, kujya mu mipira, kujya muri siporo kuruta kujya mu nsengero. No kubera iki? Reka wenda duhere hano kuri tike. Impamvu njye nabyumva mu buryo butandukanye bwinshi. Yes, hari nk'ikintu cya mbere, ni isi tugezemo, isi ijyanye n'amajyambere. Abantu bahugiye mu bibarangaza byinshi cyane, mu bibarangaza nk'uko uvuze muri utwo tubyiniro. Ntabwo numva ko urumva mu tubyiniro akenshi abantu baba bahari ni urubyiruko cyane. Iyo ujanishije 85%, ahubwo 95% usanga ari urubyiruko. Rero niba urwo rubyiruko rwagiye mu kabyiniro, urumva mu kabyiniro baranywa, barabyina, barakora iki mu gitondo baba bafite icyo bita hangover, baba bafite umutwe, babyuka bameze gutya. Ntabwo nzi ko yenda azanabyuka saa 2, kuko buriya waraye mu kabyiniro saa 2 uvamo saa 2 ntiwanabyuka saa 2. Urumva niba azabyuka amateraniro arangiye. Urumva niba abyutse amateraniro arangiye, rero byo biba byarangiye, ntabwo yaba kigiye gusenga. Urumva rero nkaba mvuga ati mu kintu cya mbere ni izo ambiance, aho isi igeze harimo ambiance, harimo ibintu bishuka urubyiruko cyane, kikaba aricyo kintu cyaba gituma urubyiruko ruvuga ati rwaba rutitabira ibintu by'amasengesho, ibintu bitari byiza na gato. Ikindi kintu cya kabiri ni icyo navuga yenda nkuko ntabwo yenda byo nabivuga mu bintu byo kuvuga kwishimisha. Nanone ni aho isi tugejeje, aho isi iri kugenda, ni bidusaba byinshi. Usanga abantu benshi bitabiriye gukora cyane, ugasanga no mu minsi yo gusenga abantu bagiye mu kazi kubera ubuzima abantu baba babayeho, akavuga ati ubu ngubu ndi gushakisha kujya gusenga, akabisimbuza kuvuga ati ngiye mu kazi. Yani ibyo bintu nge nabibonamo urubyiruko rwaba rutitabira kuvuga ngo tugiye gusenga. Wenda nkomeje kuri icyo ngicyo usa nkaho wari usubikiyeho kugira ngo wenda John nawe adufashe. Uravuze uti abantu hari igihe batwarwa n'imirimo, akazi, bityo bigatuma babura umwanya wo kujya guterana. Wenda reka dukoreshe iryo jambo ryitwa guterana, kuko wenda tuvuze gusenga umuntu ashobora kuba ati no mu rugo ndasenga, ariko wenda nituvuga kujya guterana birahita byumvikana yuko ni umuntu uvi iyo yaratuye n'undi akavi yaratuye, tukagera ahantu duhurira nyine bikitwa iteraniro, sibyo? Imana iyo usomye mu gitabo cy'Itangiriro usanga yarahereye ku munsi wa mbere igeza ku munsi wa 6 iri kurema, ariko ku munsi wa 7 iraruhuka, iwugira umunsi w'ikiruhuko nyine wo kuba abantu bagomba kuyiramya. Ese John, ku muntu uvuga ko impamvu ataboneka mu materaniro ari uko abari mu kazi, buriya ntabwo abakoze ibintu bitandukanye n'ubushake bw'Imana, ko n'Imana ubwayo yari ifite akazi kenshi ariko iravuga iti reka kuri uyu munsi nduhuke? Urabona muri iki gihe abantu bari gushyira imbere gushakisha imibereho kuruta gushakisha Imana. Urabona nk'ubu ngubu hari umuntu ushobora kubwira uti ngwino tujye mu materaniro, tujye gusenga Imana, tujye mu rusengero, akakubwira ati none se urantwaye tujye mu rusengero nibyo, ariko muri uwo mwanya nakagombye kuba nkoreye amafaranga yo gukemura ikibazo runaka. Ku rundi ruhande navuga ko wenda abantu bashobora kuba bugarijwe n'ibibazo byinshi cyane, noneho wa munsi wo kujya gusenga Imana ugasanga bya bibazo birabazitiye, noneho akavuga ati uyu mwanya reka ngusevinge nshaka amafaranga yo gukemura iki kibazo, noneho mbone ubuzima bwakomeza.
urabyumva. ariko se wenda iyo tugiye kwanariza iyo bagumye mu kazi ntibajye gusenga bya bibazo bari bafite birakemuka ko bihoraho n'ubundi bitajya birangira. Urebye nicyo abantu bari kwibeshyaho cyane. Ndagira ngo n'abantu badukurikiye bamenye ko iyo wagize icyo wigomwa Imana nayo irakuziturira, ya miryango yarifunze irafunguka. Noneho tugarutse nko ku rubyiruko muri iyi minsi usanga rujya mu tubare cyane aho kugira ngo bitabire kujya mu rusengero gushima Imana. Harimo inzitizi nyinshi, harimo ibintu byinshi cyane. Usanga urubyiruko muri iyi minsi bari gushaka ikintu bita iraha n'ibyishimo. Noneho bakavuga ati twebwe iraha n'ibyishimo twebwe tubikura mu tubari. Kuko ndagira ngo mbonereho n'ikintu cyo gukomoza ku bahanuzi, ku bashumba, ku bapasiteri b'ibinyoma muri iyi minsi, abavuga butumwa, abantu bavuga nyine ibintu by'Imana b'ibinyoma muri iyi minsi. Hari abapasiteri b'ibinyoma, hari abavuga butumwa b'ibinyoma. Kuko umuntu azakubwira ati njyewe nzajya gusengera mu rusengero rwo kwa kanaka ni nk'urugero, ariko ejo dutangira dukubitanira imitego hehe mu kabari aje kugura agacupa. Urumva ni ikibazo. Noneho ndibaza ese ninjya kugura agacupa ngiye kwica akanyota nkahurirayo nawe ni nk'urugero. Tuvuga wenda nturakizwa neza, we nturakizwa ntabwo biri wenda naje rimwe mu rusengero rwawe urabwiriza, noneho bukeye bwaho aho kugira ngo icyumweru gitanzagaruke dukubitaniye imitego mu kabari nje kwica agacupa, nje kwica akanyota. Nzaza mu rusengero gute kandi nakubonyeho urugero nk'urwo ngurwo? Icyo kintu ndagira ngo urubyiruko iyo umuntu nk'uwo nguyo yamaze kubona ikintu nk'icyo ngicyo biragoye kugira ngo azagukurikire mu by'ukuri. Ikindi navuga ko urubyiruko ruri kugira rutaza mu nsengero ahubwo bakitabira utuntu tw'utubyiniro, utubari n'iki. Buri mugenda werekana impamvu urubyiruko rutaza mu rusengero ahubwo wenda rujya mu byo hanze. Exactly. Ikindi imiryango abantu bavukamo. Kuko urabona niba mvukiye mu muryango nkabona papa arataha saa 8 z'ijoro, saa 6 z'ijoro, saa 5 z'ijoro yasinze yandika 8 avuye mu kabari, ubwo buzima nkabukuriramo. Uko byagenda kose hari ikintu arimo nyubaka mu bwonko. Nanjye hari igihe kizagera nimara kugira ya myaka y'ubukure mvuge ntari kubundi nanjye wajya kwigura agacupa nkumva uko bimera. Kuko nanjye wakampaye urugero yampaye nararubonye, urabyumva. So ni ibintu urumva. Ikindi nanone nagira ngo nkomozeho impamvu ibitera, burya tugomba kumenya ko burya na Satani afite imbaraga. Imana iri hejuru ya byose, Imana ifite imbaraga zisumba byose, ni rurema wa byose, ni umugabo w'ingabo, ariko burya na Satani afite imbaraga. Erega nawe arashaka abayoboke. Urumva n'ubuyobozi bubiri. Imana iragukeneye ariko na Satani aragushaka. Wenda reka tugaruke ku cyo John yaravuze. Aravuze ati ushobora kujya mu rusengero rumwe wenda aha wenda reka twirinde gukoresha izina ry'umwe mu bapasiteri runaka. Aravuze ati ushobora kujya wenda mu rusengero rw'umupasiteri runaka, hanyuma ejo bundi mugakubitanira imitego mu kabari nawe yaje kwica akanyota. Eske ibyo ni impamvu ituma umuntu mu by'ukuri ahagarika kujya gushaka Imana cyangwa byagenda bite? Ni gute ubyumva? Ibyo byose byashoboka, cyane cyane kuri wa muntu nyine uri mu kabari utarayoboka urusengero cyangwa wa wundi ujyamo gake. Urumva kuko wa wundi ujyamo gake niba yaragiyeyo tuvuge nka rimwe mu kwezi, wa mugana akazahura yenda tureka no kuvuga pasiteri na wa muhungu cyangwa wa mukobwa uririmba imbere, uhagarara imbere muri korari, ukamusanga mugahurira ahantu mu kabari cyangwa mu bindi bintu bidafututse, naho uzavuga ati kamo tibirabe hari ahantu umenya. Ariko rero ugomba kuzirikana ko buriya ntabwo Imana wowe tike ntabwo Imana izakubaza ibyo nagukoreye.
Imana izakubaza ibyo wowe wakoze ku giti cyawe. ariko buriya mu gitabo muri Bibiliya bavuga ko tugomba kwera imbuto. Kwera imbuto urumva ni ukuvuga ngo ibyo dukoze mu rusengero cyangwa aho nibandi umuntu wo mu rusengero tuvuge ndi umudiyakoni ndi umupasiteri ndi umuririmbyi ngomba kwerera imbuto abagenzi banjye sibyo. Tuvuge rero niba wowe uri umuririmbyi tukazahura mu kabari nge ntaririmba ubwo se uzaba unyereye imbuto. Ariko wenda tugarutse kuri iki wenda na John nawe twunganire, iyo usomye ijambo ry'Imana muri Matayo ibice 25 Yesu yarimo aca umugani avuga ku bakobwa 10 harimo 5 b'abanyabwenge harimo n'abandi 5 b'abapfu. Bariya bakobwa reka wenda tubagereranye n'aba bahanuzi wavuze aba bavuga butumwa n'aba bapasteri tubashyira muri ibyo byiciro kuko bari mu byiciro bibiri. Harimo abapasteri abavuga butumwa abahanuzi abayoboye amatorero abarimu abadiyakoni harimo 5 b'abapfu. Urumva b'abapfu ariko harimo n'abandi b'abanyabwenge. Wango ushobora guhura n'umwe mu bapasteri b'abapfu. Twebwe twibaza duti none uyu muntu ushaka Imana we nk'umuntu z'ubwenge nahura n'umupfu umupfu turekere wa wundi muhurira mu magambo muhurira ku mukobwa yagiye kuguteretera wenda umukobwa wawe cyangwa muhurira mu kabari reka tumushyire wenda muri ya kategori yabo babapfu. Ariko hari n'abandi b'abanyabwenge bera imbuto nziza nk'icyo wari uvuze. Niki urubyiruko noneho rwakora kugira ngo rubashe kugera aho ngaho? Ikintu urubyiruko rwakora urabona urubyiruko nirureke kuvuga ngo abapasiteri b'ibinyoma. Ni ukuvuga ngo wowe ni uri urubyiruko niba ushaka Imana kandi uko byagenda kose tugomba kubaho mu nzira duca mu nzira nziza. Ikintu cya mbere urusengero rw'umuntu ni umubiri we. Ugomba kumenya ko wowe ubwawe uri urusengero. Banza urinde umubiri wawe. Niba ugiye mu rusengero ugomba kumenya ko ushobora gusanga wenda umupasiteri ari umupasiteri w'ibinyoma. Niba ugiye mu rusengero rero ikintu cyane nagira mbabwire ngo kurikira Imana udakurikiye umuntu ku giti cye sibyo. Nubona umupasiteri abapasiteri nabo nibagerageze batwerera imbuto kuko abapasiteri muri iki gihe urumva niba nkeneye gukizwa nkaba ndi urubyiruko nkaba nshaka gukizwa nshaka gukurikira Imana biragoye kugira ngo nzamenye umupasiteri w'ibinyoma umupasiteri w'ukuri ni uwuhe. Aho ngaho rero biragoye kuvuga ngo niki urubyiruko rwakora ngo kugira ngo bamenye niba bagiye ku mupasiteri w'ukuri cyangwa se ku mupasiteri w'ibinyoma. Ahubwo ngewe ikintu navuga abapasiteri nibagerageze bature abapasiteri b'ukuri bareke kutubera abapasiteri b'ibinyoma. Ni ukuvuga niba wiyemeje ni ukuvuga umupasiteri ni umushumba. Intama uragiye gerageza uziyobore mu nzira nziza. Gerageza uzahure mu rwuri zitazicwa n'isari. Siko bimeze kugira ngo ninza muri urwo rwuri rwawe nzatahe meze neza nta kibazo mfite. Ikindi kintu navuga rero ni ukuvuga ngo umupasiteri abapasiteri muri iki gihe nibagerageze batwerera imbuto kuko ndaguha nk'urugero urabona biragoye muri iki gihe kuko tuvuge niba ndi umupagani ntago nsenga Imana n'iby'Imana ntabyo nzi utwo tubari utwo tubyiniro mbyirirwamo nkanabiraramo ariko nkeneye kujanduka muri rya sayo ry'ibyaha. Ese nakora iki? Nimbyuka mu gitondo nkavuga ni ndashaka kujya gusenga niba hariya ari inzira y'ukuri niba hariya ari inzira y'ibinyoma ntago mbizi kuko ndi nk'impumyi gusa ngiye ndashaka ahantu ukeneye umuntu kurandata undandata. Ese nzabwirwa n'icyo aho ngiye ko ari aho ukuri? Icyo ni ikintu kigoye gusa icyo navuga abapasiteri kuri iki gihe batwerera imbuto batubera abantu b'ukuri kuko ndaguha nk'urugero hari umuhungu w'inshuti yanjye turakorana ejo bundi twari turi kumwe ku kazi antera story arambwira ati my friend abapasiteri b'iki gihe ngenda barambiwe uko umuhungu turaziranye twarabanye turanakorana muraziranye neza twarakuranye twarabanye turanakorana. Arambwira ati ngewe inzoga naziretse itabi nariretse ibintu byose nabiretse. Hanyuma ejo bundi nagize gutya mba ngiye gusenga ngezeyo mu rusengero ndasenga ndarangiza. Hanyuma umunsi wakurikiyeho nagiye kuri ka kabebi kanye niteretera koko yari atarakareka ako urumva yari akigafite nta muntu urekera ibintu byose cyarimwe ntibishoboka ako yari agasigara ntago warekera ibintu byose cyarimwe urumva. Arambwira ati rero
akabebi kanjye urumva yari asanzwe yisasi na ngombwa nganamuhamagara abwira ati ngendaje aragenda akigera ku muryango ahura na pasiteri arimo afunga azamura ipantaro afunga n'ibipesu n'icyo urumva pasiteri kandi ni wa mupasiteri wamubwirije urumva uwo ngo wari muri bya bipfu rero ayoboye idini ayoboye itorero rero biragoye kubwira urubyiruko muri iki gihe ngo va mu byo urimo ukora jya mu byiza ese ibyiza uramenya ubishakira hehe urabikura hehe ese urabikura kuri nde ni hehe ukuri ni hehe ikinyoma icyo navuga nakomozaho abapasiteri nibagerageze twebwe batwerera imbuto reka wenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu kuko urumva hari ibintu byinshi cyane bigenda bizamukamo kandi munyemerere wenda n'ubutaha tuzabatumire kuko urumva harimo topic nyinshi cyane zigenda zizamukamo hano hanyuma tike John mugenzi wa arakomoza akavuga ati ikibazo ni abapasiteri abayobozi b'amadini ariko se nawe wenda tugana ku musozo utanga nk'ubutumwa wenda ku rubyiruko niyo mpamvu nyamukuru ituma urubyiruko rutajya gushaka Imana cyangwa hari imyumvire rukwiriye kugira irenze ibyo ngibyo kugira ngo rwinjire mu rusengero genda n'abapasiteri nabo ba diakoni n'abakina byo byazamo ariko buriya icyo Imana yatwihereye ubwenge Imana yaguhaye ubwenge yaravuze iti nguhaye ubwenge bwo guhitamo ikibi n'ikiza urumva kandi uwo mupasiteri ntabwo muzajyana ku munsi w'urubanza niyo mpamvu ngiye icyo nabwira urubyiruko nuko bwakoresha ubwenge Imana yaruhaye ariko bakajya mu rusengero yes bakajya mu erega kujya mu rusengero niko guhitamo ikiza ureka ikibi ugahita uhitamo ikiza ariko kuyoboka insengero n'amateraniro aho abantu bavuga Imana umukareka iby'akabari numva ariyo message ngiye naha urubyiruko yes hanyuma John uru rubyiruko nihe message wabwira urubyiruko bagenzi bawe tugana ku musozi message ya nyuma numva nge natanga ku bantu bakurikiye Hoziyana TV channel online nuko burya kamikazi ka muntu n'umutima we niba wumva ko isayo y'ibibi isayo y'ubuyobe urimo ikurambiye izo nzoga ibyo bigare bibi iryo tabi ubwo businzi ibyo bintu ubona bitaguhesha ibintu bitaguhesha agaciro muri societe burya n'imbere y'Imana ntago biguhesha agaciro niba wumva yuko ugejeje igihe cyo kubireka ukumva ko ugejeje igihe cyo kubivamo reka kuvuga uti nindamuka ngiye mu rusengero bizaba bikemutse kuko hari igihe uzajya mu rusengero unayobere mu rusengero rw'umupasiteri ahubwo unakora n'ibibi no kukurusha nagira nkubwire ngo kamikazi ka muntu n'umutima we ahubwo we kurikira umutima wawe genda uvuga uti Mana kuko burya iyo wageze mu rusengero uko byagenda kose nubwo umushumba ashobora kuba atari nyakuri ariko iyo wishize mu mahoro ukavuga uti umutima wanjye nywushyize imbere y'Imana burya Imana irakumva nagira ngo buri muntu wese akurikirane umutima nama we niba ukeneye kureka ibyo bintu ntukurikirane umupasiteri ahubwo ukurikirana we umutima wawe ku giti cyawe umenye ko umubiri wawe ari urusengero niyo nama natanga ku rubyiruko ikindi nanone urubyiruko narubwira kureka ibigare kugendana n'ibigare bikora ibibi urabyumva gerageza ugendane n'abantu bavuga ubutumwa bw'Imana gerageza ugendane n'abantu bakora imirimo y'Imana gerageza ugendane n'abantu ubona bajya mu nsengero rekana n'ibigare by'abantu bajya mu businzi bajya mu bintu by'ubuyobe nk'ibyo ngibyo abantu bakora uburaya ibyo byose bivemo gerageza usacinga ku ma internet ibintu bivuga ku Mana Bibiliya ikindi kintu nkangurira urubyiruko igitabo cy'indirimbo z'agakiza n'igitabo cya Bibiliya yera bagerageze bagiye bakorane nabyo bagendane nabyo utabifite agenda bishake utabifite agerageze abishake ikindi nanone nagerageza ubutumwa bundi natanga bwa nyuma ndagira ngo urubyiruko bantu urubyiruko muri mudukurikiye kuri Hoziyana TV mugerageze mu byarwe ubwa kabiri mubatizwe murakoze cyane kandi Imana ibahumurize amen reka rero tubashimire mu by'ukuri uburyo mwatabiriye ikiganiro cyacu kuri Hoziyana TV turabashimiye kandi tuboneraho kwibutsa abakurikiye Hoziyana TV this is not a joke
this is serious. Iki ni ikibazo gikomeye. Bene data, muhugukire kujya mu nsengero, reka kugendana n'ibigare bibi, reka gukora ibyaha, va mu byaha, jya mu rusengero utitwaje impamvu iyo ariyo yose, jya gushaka Imana. Rero Imana ibaho umugisha bavandimwe kuba mwagize neza kwitabira ikiganiro cyacu, kandi mutwemerere n'ubutaha nitubatumira muzatwitabe. Kuko twatangiye dusenga, rero reka n'ubundi dusoze dusenga. Noneho tike udusengere Imana, ariko usengera n'urubyiruko kugira ngo Imana iruhe imbaraga zo gutera intambwe bave mu byaha, bajye mu nsengero, bajye guterana, bakorera Imana. Amakosa babona abo bapasiteri bakora cyangwa se abandi bantu bari mu rusengero bagende bayakosore, ariko bahageze. Karibu, Imana umugisha. Ya Mana y'imbaraga, Mana data ushobora byose, gitare kizima, turagushimiye kubw'iki kiganiro, turagushimiye uburyo waturinze, turagushimiye uburyo waduhaye imbaraga Mana, turagushimiye kubyo waduhaye byose. Nuguri Mana, tugushimiye kuri contribution dutanze Mana y'imbaraga, ubishimirwe. Nukuri rero akanya nkaka tuje imbere y'ubwiza bwawe, tugira ngo Mana ukomeze udufashe, ufashe Mana isi turimo, ufashe urubyiruko, ufashe gitare kizima buri umwe wese. Nukuri Mana y'imbaraga, ukomeze Mana gitare kizima, ubahaze mu ubwenge Mana. Gitare kizima Mana y'imbaraga, barinde umwanzi shitani ubajyana muri ibyo byose, barinde Mana umwanzi shitani ubajyana mu buyobwa ari bwo bwose. Mana y'imbaraga, bakomeze bakugarukire gitare kizima. Nukuri Mana ku munsi w'imperuka, ku munsi Mana uzaduhamagara gitare kizima, tuzahure twese kandi twese turi kumwe Mana. Mana gitare kizima, rinda Mana uwo ari we wese ugiye kuyoba. Nukuri Mana mugaruze kwa kuboko kwawe kwera. Gitare kizima, ukomeze ufashe buri umwe wese ugukeneye, buri umwe wese ugufitiye inyota Mana, ukomeze umufashe Mana, umujyane Mana, umuhaze, umufashe gitare kizima Mana y'imbaraga. Twese gitare kizima ku munsi w'imperuka tuzakubona. Nukuri rero Mana, komeza turinde na bagenzi banjye hano, turinze na bagenzi bacu, rinde urubyiruko, rinde ugukeneye wese. Ibyo misano nkwize kugaza Kristo umwami wacu.